Ndagusuhuje cyane nkwifurije gukomeza kumererwa neza mu kiganiro cy'uyu munsi. Reka nkubwire ngo ngiye kukubwira icyo wakora ukareka kumwirukanka inyuma, ahubwo ibyo ugomba gukora kugira ngo bize gucamo, kubera ko burya kwirukanka inyuma y'umusore hari igihe bidakunda, hari igihe bidakunda kuko hari igihe bituma aguhaga akumva umugeza aha agahita avuga ati uyu muntu ntabwo ari wa wundi nari narakunze, uyu nguyu ni uwundi, agatangira kukubona nk'undi muntu. Ndashaka kukwereka rero icyo ukora. Ibi ngibi rero ni ibintu bibaho igihe ubona ataguhamagara kenshi kandi wifuzaga ko yaguhamagara kenshi cyane kurushaho, ni igihe ubona atakwandikira kandi wumvaga yakwandikira ariko ugasanga buri gihe ni wowe uhora utangira kumwandikira ndetse wanamwandikira ntagusubize, akaza kugusubiza igihe ashakiye kandi akagusubiza mesaje zimwe na zimwe, bikagenda bikakurya ukumva ntabwo uzi ibyo ari byo, ukavuga uti nkora iki, ndeka iki, ko mbona agiye kundeka kandi namushakaga cyane kandi ntashakaga yuko andeka, ugasanga nta kigusohokana n'iyo gusohokanye gake cyane gashoboka, ni wowe uba wabisabye, ni wowe uba wabimubwirije, ukavuga uti nzabigenze nte kuko biba bibishye, biba bibishye, ntabwo mu rukundo ubundi uri ari wowe ugenewe gukora initiations zose, kuvuga ngo ni wowe ugomba guhamagara, ni wowe ugomba kwandika, ni wowe ugomba gusaba ko musohoka, ni wowe ugomba gukora ibintu byose, biragira aho ngaho rwose ukumva birakurenze, kuko mu rukundo ukuntu biteye kugira ngo wumve ko ukunzwe, kugira ngo wumve ko ufite keya nk'umuntu w'umukobwa, biba bigusaba nyine cyangwa se nk'umuntu w'umugore biba bigusaba wa mugabo wa musore aba ari we ufata iya mbere mu kuza gukora ibyo bikorwa byose byerekana urukundo. Iyo rero utabikorerwa ahubwo ugasanga ni wowe wafashe gahunda yo kubikora, biba bibabaje cyangwa se biraryana, ariko hari igihe ubikora bigushimishije ukumva nta nicyo bigutwaye, no muri couple yanyu mukabyishimira, ntabwo ari ibyo ngibyo ndi kuvuga, ahubwo ndi kuvuga cya gihe noneho wowe ubikora nko kwigura, ubikora nko kugira ngo urukundo rudahagarara. Ikibi rero cyabyo cyo kubikora gutya umeze nk'uwigura cyangwa ugira ngo urukundo rudahagarara, nuko birangira wa muntu bikorera ameze nk'aho urimo kumuhata urukundo, urimo kumuhata ibintu ku ngufu, ariko aho kugira ngo abone kumuhata urukundo ahubwo akabona urimo uramutesha umutwe, akabifata muri iyo sansi y'uko urimo uramutesha umutwe, urimo uramuhoza ku nkeke, ugasanga ahubwo atangiye gushaka uburyo yabivamo vuba kuko ararambiwe. Ni iki rero wakora kugira ngo wa muntu ukunda cyane, wa muntu ushaka cyane, utaguhamagara kenshi nk'uko ubyifuza, utakwandikira nk'uko ubyifuza, utagusohokana, utaguha keya, yongera kugarukira abone yuko uri umuntu ubikwiriye kandi nawe ibyo agukorera bikunyure, kurusha ko habaho iyo unbalance cyangwa se kuvuga ngo umwe arakora ibi ngibi undi yifuzaga ko biba biri hano, undi agakora ibi ngibi biri aha ngaha ariko undi akahita abishyira hano, ahubwo akumva ni ibintu bidafatika. Birababaza rero, niyo mpamvu nshaka kugusobanurira uburyo ibintu wabyikuramo. Iyo rero bimeze gutya, ushobora kuba wowe niba byarakubayeho cyangwa se niba muri iyi minsi uri muri situation nk'iyi ngiyi, iyo bimeze gutya hari igihe uba waramubwiye uti rwose ibi bintu ndabona birambangamira, cyangwa se ukamubwira uti ntabwo nibaza niba ukinkunda, urankunda koko, none se niba unkunda kubera iki utajya unyandikira, none se kubera iki mesaje nkwandikira utinda kuzisoma cyangwa se uzisubiza utinze, agatangira kuguha nyine ibisobanuro birumvikana, akakubwira ko ntababuze niba iki niki ko batazibonye n'ibindi n'ibindi, kandi rimwe na rimwe wowe ukabibona yuko mesaje atayisomye kandi ari online, noneho ukumva ugiye gusara, ukumva umutwe ugiye guturika. Hari igihe rero mwarabiganiriyeho mubaza uti kubera iki, kubera iki, ese urankunda cyangwa ntabwo unkunda, akakubwira ati rwose ndagukunda, bikagucanga bikakuyobera. Ndagira ngo nkubwire ngo niba warabimubajijeho hari igihe umara kubimubaza akamara nk'icyumweru kimwe yarisubiyeho, ariko nyuma y'icyumweru kimwe ukabona birarangiye, ukabona ntabwo bikimeze nka kwa kundi, ndashaka kukubwira ngo wikongera kubimubazaho, ahubwo icya mbere wowe ngiye kukwereka ibintu nka bitanu byo gukora kugira ngo urebe ukuntu bihinduka, ariko icyo kubimubazaho kivanemo, kuko icyo kikubimubazaho bituma amera nk'aho umushyira ku nkeke. Ngiye kukwereka ibintu bitanu ukora, noneho nawe ahubwo agahita atangira kwisuzuma, agahita atangira gusubiza amaso inyuma, agahita avuga ati uyu mukobwa kandi arancika, uyu mukobwa kandi umenya atakinyishimiye, uyu mukobwa kandi bla bla bla, noneho bigahita we bimuha gutangira kwitekerezaho no kureba ibyo akora, agatangira guhita ashyira kuri gahunda ibyo yagukoreraga bitabaye ngombwa yuko atekereza ko wamushyize ku nkeke. Icya mbere rero ni uko wowe umuha igihe cyo kwisubiraho, muha igihe cyo kwisubiraho, kandi iki gihe cyo kwisubiraho kibe nibura kiri ari igihe kiri hagati y'ibyumweru bibiri cyangwa bine, donc half ukwezi,
mu kwezi ko kwisubiraho uko kuntu kwitwaraho gutyo uvuga uti bingeza ahangaha niba batisubiyeho ndabivamo kandi koko icyo cyemezo nugifata ugifata ugifashe ureke gufata icyemezo cyo kujenjeka kuko hari igihe wanga kuva mu rukundo ariko ukarugumamo ari urukundo rw'intica ntikize cyangwa se rutagira naho rugana ugasanga ni rwa rukundo rusa naho rugutesha igihe kandi washoboraga kuba uri mu bindi bintu muhe rero igihe cyo kwisubiraho kandi mu kumuha igihe cyo kwisubiraho wowe mubwira ngo nguhaye igihe izo ni ingamba uri gufata wowe ku giti cyawe wowe zifate uvuga uti muhaye igihe cyo kwisubiraho muhaye ukwezi kutarenga nadahindura ndabivamo ariko ntabwo ari igihe wowe ujya kumubwira umubwira uti naguhaye ukwezi ko kwisubiraho wowe mubwira ngo naguhaye ukwezi ko kwisubiraho muhe icyo gihe kumuha iki gihe rero bizatuma wowe wishyira mu mahoro w'imahoro mize wishyira mu mahoro utangire gukora ibintu nkawe koko ntukore ibintu nk'umuntu uri kwiruka inyuma y'umusore doko bisobanura ngo muri iyi dere umuhaye nawe ifata ukundi wikwifata kwa kuntu yatumaga umera nk'umwirukankaho yibagize kwa kundi wumvaga mwenda gushwana cyangwa se wenda kubivamo cyangwa wenda guturika yibagize kwa kundi wumvaga atakigukunda usubire muri mudu ube wowe kuko kuba wowe nabyo bimufasha kugira ikindi akora bimwibutsa wa muntu yakunze uko ameze icyo rero izaba ari step ya kabiri izaba ari intambwe ya kabiri intambwe ya kabiri nuko umenya ngo namaze gutanga igihe cyo kugira ngo yisubireho amfate nkanjye ampe agaciro kanjye bityo rero ugomba kwiyibagiza kwa kundi wiyumvaga frustration kumva wenda gupfa kumva wenda gusara kumva atakigukunda kumva uzabaho gute nakwanga n'ibiki n'ibiki ibyo byose byiyibagize hanyuma wibuke kuri umuntu ufite agaciro gakomeye kandi kuri umuntu ukwiriye kuba ukundwa wandikirwa uhamagarwa uhabwa keya kutari umuntu ukwiriye kuba uri mu gahinda ko kwiruka inyuma y'umuntu ibyo bifate gutyo wongere uzuke wongere ube wowe mwiza wo mu bihe byawe kuko iyo ufite ubwoba bwo guterwa akadobo iyo utangiye guhora umuhamagara buri kanya ubabaye wibaza isura nkunda koko ese koko kumbo n'ibi n'ibi ibyo bituma uba umuntu uteye kwiheba nari ngiye gukoresha ijambo ritaryoshye cyane ariko bituma uba umuntu utari uwo gukundwa bituma uba umuntu ubishyura urukundo icyo gihe rero wamaze gutanga igihe noneho ba wowe wibuke kuri umuntu ufite agaciro wibuke ko n'iyo uyu nguyu atagukunda ariko hari undi muntu wagukunda kandi akagukunda nk'uko ubyifuza ubwo rero biravuga ngo ugiye gukomeza umukunde bisanzwe nta stress nta kwigengesera nta bwoba do kujya gusubira muri gahunda yawe isanzwe icyo ngicyo ni intambwe ya kabiri isobanura intambwe ya gatatu rero yo uti ni iyihe intambwe ya gatatu hari ibintu gusaba intambwe ya gatatu igusaba kugira ibintu ureka kugira ibintu ureka cyane cyane bya bindi byo kumuhoza ku nkeke navugaga wowe ntiwatekerezaga ko ariko abyumva ariko niko biba bimeze niko umusore aba abyumva rekera kumubaza ngo ese urankunda ngo ese uracyankunda koko nka mbere ngo ese ngo kubera iki ngo bisigaye bimeze gute cyangwa se ngo byagenze gute ngo ese urabyizeye neza kuko ari njyewe koko turi mu rukundo ngo twagumana gukundana ngo ese koko wikugira umuntu uri vulnerable wikugira umuntu uteye umuntu uguhoza ku nkeke nyine wa mugani nawe ukumva utagikwibaza ese uyu muntu ameze gute abasore ntabwo bakunda wa mukobwa ufite insecurities wumva adafite umutuzo wumva atari umuntu wo gukundwa koko wumva wa muntu utiyemera wa muntu uhorana pitiye agashaka guhora yerekana yuko kuba akunzwe yagiriwe imbabazi yagiriwe impuhwe ntabwo ukunzwe kuko wagiriwe imbabazi ntabwo ukunzwe kuko wagiriwe impuhwe ukunzwe kubera ko uyu muntu yagukunze kandi kubera ko urukundo ruryoha umugirira hari ibintu byiza bimubaho umubiri urishimira anezerewe kubera yuko agukunda bifate gutyo rero bifate nk'ibintu bimushimishije kandi nk'ibintu byiza cyane kuri we wibifata nk'aho ari kukugirira impuhwe ntabwo ukundana n'umuntu kubera ko uri kumugirira impuhwe ibyo rero byo guhora umubaza niba koko yumva ari sûr ko ari wowe muri gukundana koko niba koko akigukunda nka mbere cyangwa se niba yumva koko agukunda koko ibyo bibazo nk'ibyo bireke ahubwo wowe komeza gutwara nk'umuntu ukunzwe komeza gutwara nka wa muntu akunda kandi wa muntu yahisemo kuko ufite ibintu nyine by'agaciro yakubonyemo biruta iby'abandi yari guhitamo wimwereka rero ko uhangayitse wimwereka ko ufite ubwoba bwo ko yagusiga subira mu buzima bwawe busanzwe muri kwa kwezi wamuhaye ko kwisubiraho muri make kwa kwezi wamuhaye ko kwisubiraho niko kwezi kwawe nawe ko kwisubiraho cyangwa se ko kureka kwitwara nk'umuntu umeze gutyo utagikunda ibintu uhora ahangayitse
ahubwo gutware nk'umuntu mwiza wa muntu yakunze mbere nyine wa muntu yasanze ari aleze nta kibazo afite wa muntu yasanze ari umuntu utitaye ibyo gukundwa kuko nta muntu yarafite umukunda ariko none akaba yaramubonye wa muntu nyine wari mu bihe byawe byiza nyine byawe none ibyo numbasha kubikora uzaba ukoze ikintu gikomeye cyane uzaba ukoze ikintu gikomeye cyane uzaba usigaje kujya ku kindi kintu gikomeye cya kane ikintu gikomeye cya kane uzaba ugiye kujyaho kizatuma koko umuha umwanya wo kwisubiraho kuko wamuhaye igihe kingana n'ukwezi kugira ngo abe yamaze kwisubiraho uragomba nyine kumuha umwanya wo kwisubiraho kugira ngo umuhe umwanya wo kwisubiraho rero bikorute ureka gukora bya bindi byose watangizaga reka gukora bya bindi byose watangizaga nanabyite ngo reka kumwiruka inyuma kuko we ahita abibona nk'aho uri kumwiruka inyuma nk'aho uri kumutesha umutwe reka gukomeza kumutesha umutwe no kumwiruka inyuma bisobanura ngo mureka akora akazi ke yagombaga gukora muri uyu mubano muri uru rukundo muri uru rukundo yari afite inshingano zo kuba ari butanga keya z'amagambo zo kwandikirana zo guhamagarana zo kugusohokana zo kugupropoza utuntu n'utundi muha umwanya rero iyo nshingano ye ayigaragaze ko ayishoboye kuyikora kandi kwa kwezi ni gushyira iyo nshingano atayishoboye nyine atahinduye ngo atangire ayikore uzamenye ngo nyine uyu muntu ntabwo nyine akikwiyumvamo umenye ngo igihe cyo kurekura kizaba kigeze hari igihe biba ngombwa yukurekuraho kugira ngo ugume mu bintu bidashoboka bisobanura iki rero kumuha uyu mwanya wo kugira ngo akore inshingano ze birasobanura ngo wowe reka kongera kumuhamagara utegereze ko bari buguhamagara kandi ntabwo uhamagara umwitabe kandi umwitabe ni umutima mwiza ntumubaze ngo kuki watinze kumpamagara ntumubaze ibintu byinshi ahubwo we naguhamagara atangira kukubwira ati kuki utaherukaga kumpamagara umubwire uti none se wowe kutari warigeze umpamagara muri blag ariko mukomeze mwiganirire umwereke umutima mwiza kandi umwereke ko ntacyo bigutwaye azahita atangira kukwibazaho avuga ati ni gute ni gute anezerewe ni gute ameze neza bitangire nawe kumuhangayikisha kumutera ubwoba bitume yumva yuko nataguhamagara akabona koko araguhamagaye uramusubije kandi umusubije utuje useka nta bintu uri kumwakiza byinshi ahita yongera akamara undi munsi akabona ntumuhamagaye agahita yongera akaguhamagara za nshingano zo zigahita zitangira kongera kugaruka inshingano ze akazikora muha umwanya rero wo kuzikora wowe wamuhamagaraga buri gihe buri kanya bigatuma atabona igihe nawe yabitangiriza kandi ukinubira ko atajya guhamagara ko ari wowe umuhamagara gusa kandi ari uko nyine utigeze umuha uwo mwanya wimwandikira buri gitondo buri munsi ngo abe ari wowe utangira umubwira ngo bonjour waramutse umeze ute shu switi ibiki n'ibiki wimwandikira mureke nyine nawe noneho umuhe wa mwanya w'uko utigeze uvuga bonjour ntiwigeze uvuga mwaramutse noneho nawe we abone uko yumva ko agomba kukubwira iyo mwaramutse uyu munsi ari buyitegereza yibure kuko yari ategereje yuko ari wowe uhora uyivuga icyo gihe nayitegereza akayibura byanze bikunze ejo niwe uzayivuga cyangwa se nanone uyu munsi n'ejo nayitegereza akayibura ejo bundi azayivuga niyo mpamvu ndakubwiye ngo muhe ukwezi ni kunini cyane n'ibyumweru bibiri birashoboka ko yaba yahinduye kuko ntabwo wavuga ngo njye ni ntamwandikira ngo aramara iminsi itatu nawe atanyandikira icyo gihe yaba yari yarabivuyemo urukundo rwacu yararuvuyemo agatinya kukubwira yuko yaruvuyemo yaba yarabivuyemo agatinya kukubwira ko yabivuyemo nuko byaba bimeze kandi icyo gihe waba usabwe gukora iki kubyakira ariko mu gihe cyose atabivuyemo mu gihe cyose akibishaka agishaka ko mujya mu rukundo muhe wa mwanya wo kugira ngo bigaragaze ko urukundo arurimo kandi koko akirurimo neza kandi karwishimiye wimwandikira rero ahubwo mureka kwandikire kandi nakwandikira umusubizanye umutima mwiza ntumubaze ngo kuki watinze kunyandikira witomboka imetirize ba wowe hanyuma umureke nawe akora inshingano ze kandi ukomeze kumubera wowe wo mu bihe byawe byiza wowe wishimye wowe unezerewe ubundi urebe ngo inshingano ze arongera akazikora kandi neza muri uku rero kuguhamagara muri uku kukwandikira uhita wirukangira kuri telefone uhita ujya kuyisubiza uhita wirukangira kuri telefone uhita ujya kumusubiza ubutumwa cyangwa se guhita witaba fata igihe cyawe niba ari ugusona nyine nisome uyifate witonze witabe niba ari kukwandikira arakwandikiye ubutumwa niba ububonye uri bizi ba bizi ukomeze ukora ibyo wakoraga hanyuma numara uri koza amasahani tuvuge wikwihanagura intoki vuba vuba ngo uhite usubiza mesaje ngo yeye usanga ibintu byakaze yuzuye arangize witonze nurangiza umusubize ufate igihe cyawe witonze kandi umusubize ibintu bitarimo umubabaro bitarimo rankine bitarimo kubona ko wamurakariye ibintu nyine byiza cyane nyine bibereye abantu bakundana icyo gihe nawe aragera akisubiza kuri gahunda
Hanyuma inama ya nyuma nakugira muri ibi bihe wamaze kumuha byo kugira ngo yisubireho, ariko nanakugira ni inama nziza ugomba no gukomerezaho no mu bihe byose bisigaye. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigize agateba yorivu, doko wikwigira agatebo ngo yorivu, wikwigira agatebo ngo yorivu, ntabwo uri agatebo, wikwigira agatebo, si byo wishaka kuyorivu. Rero mu yandi magambo, uri umuntu w'agaciro gakomeye. Nari namaze kubivuga, ariko noneho itware nk'umuntu w'agaciro gakomeye, itware nk'umuntu w'agaciro gakomeye, umwereke kuri umuntu w'agaciro gakomeye, umwereke kuri umuntu wo kurwanirwa, umwereke kuri umuntu wo guhakeya, umwereke kuri umuntu wo gusigasira kugira ngo atazamuvaho, kugira ngo atazamucika. Hanyuma kandi umwereke ko mu rukundo ufite nawe ibyo ukeneye, kuko ibyo ukeneye bihambaye. Uri umuntu ufite indangagaciro zihambaye, uri umuntu udapfa kujya munsi y'ibirenge by'umuntu uko wiboneye kose. Ifate rero nka wa muntu ufite agaciro. Icyo gihe nawe biramushimisha cyane kubona ko afite umukunzi ufite agaciro umeze gutyo, wa muntu utari cheap. Wikwigira cheap rero, wikwigira agatebo, kuko nuwigira agatebo arakuyoresha ivu, wikwemera kuyora ivu. Wa muntu ufite agaciro, wa muntu koko ashaka mu buzima, wa muntu muri iyo sansi. Nicyo ngicyo rero nashakaga kukubwira. Cyanyuma wenda ushobora kumbwira ati ese ibyo wabikora gute? Akenshi bya bindi bine byose namaze kuvuga bya mbere bihita byerekana yuko uri wa muntu ufite agaciro, kwa kudashaka kuhora wiruka mu nyuma y'umuntu, kwa kudahora urira ngo ese ngaragukunda kuko nguko ari gukoreka urukundo ruke, kwa kudahora urira cyangwa se uhangayitse cyangwa utukana ngo kuki udaheruka kumpamagara. Ibyo ngibyo byose byerekana kuri umuntu wiyubashye, uri umuntu ufite agaciro, kandi kuri umuntu ukwiriye kwitabwaho kurenzaho kugira ngo ubashe kugumanwa, ubashe kuguma muri rwa rukundo. Ese ibyo ngibyo uzabishobora? Ndakubwiza ukuri nubishobora, hari ikintu kinini cyane kizahinduka, kandi ndakubwiye ngo uzambwira ukuntu koko bya bintu byahindutse. Ndagushimira cyane cyane, nkomeza kukwifuriza kuguma mu rukundo ruryoshye utarinze kurinda ugera muri ibi bihe byo gukora ibi ngibi nari maze kuvuga, ariko kandi niba ibi bihe warabigezemo reka nkwifurize kubicamo neza, nkwibutsa ko mu gihe ubikoze gutyo ariko wa muntu ukabona atagaruka ngo yongere aguha agaciro ukwiriye, ukwiriye kwibuka yuko utari agatebo ngo uyore ivu, wikwemere ivu akuyoresha, ahubwo urukundo iyo bibaye ngombwa uruvamo, ugategereza urundi ruzima, ugategereza urundi ruryoshye, ugategereza urundi rushyushye kurushaho. Kandi hari abantu baba biteguye kuruguha, icyo baba bategereje gusa ni ukubaha umwanya, ukababwira uti uyu nguyu wundi yaruvuyemo, mwebwe nimwinjire. Ndagushimiye cyane, nkwifuriza kugira ibihe byiza no kuryoherwa. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha.